Yes, mwongeye kwirirwa neza aho muherere hose mukomeze kugubwa neza kandi icyo mushaka rwose nyagasani akomeze akibahe uko mukifuza kugira ngo mumererwe neza rero uyo ni Eric nk'ibisanzwe muri ya gahunda yo kubagezaho abanyarwanda uko bitwara hanze no kubabwira abanyarwanda bashya wenda twabonye amakuru ari mu ikipe y'igihugu tuziho nayo kugira tuyabamenyesha rwose kabisa iyi ni ya gahunda yatubazane yatangiye yo gushaka ukinye abanyarwanda bakina hanze n'umwaka wa gatatu yesu n'umwaka wa gatatu kuko ntangira byari muri 2021 nibwo mu kwezi kwa mbere nibwo nagiye kuri radio yego nari naratangiye kera ariko none nibwo nagiye kuri radio ibintu bantu bamenya inkuru nyinshi kabisa bazikuye kuri radio ya BNB umwezi nari nagiyeho kabisa yes rero uyu munsi nje kubabwira iki nje kubabwira ko umukinnyi uyi ufite amamoko mu Rwanda uzakina ikipe y'igihugu Amavubi nta kabuza byarangiye uyu namuvuzeho kera ngenda muvugaho mbabwira ko ari mubi yakina mu cyiciro cya mbere mbabwira ko imoso yiwiteye ubwoba mbabwira ko uyu muntu turamutse tumubonye yaba ari umwe mu bakinnyi beza twaba tubonye mbabwira ko afite amamoko mu Rwanda bamwe ntago babyemeye ariko nongere mbabwire ngo muzabyemera ryari nabonye hariho abantu baje none basigaye bajya gukritika ibintu navuze ati bandika uraza ugasanga umuntu yagutanze mu bintu umuhanda maze iminsi awugendamo aza hantu haba ibimikoki haba iki wowe ukazuje kubwira abantu ko nta mikoki ibamo wowe bazakubona gute sibyo mugoboke tubazane mumenye amakuru agezweho mukajya mubeshwa n'abandi aho ngaho baje basanga tumaze imyaka umuntu yaratangiye ubu uyu mukinnyi ngiye kubabwira ariko ndashimira umwe mu bakinnyi b'abanyarwanda nabo bari kuzamuka neza hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwa William Mugisha wampuje na Georgia Kwizera ari nawe ngiye kugarukaho Georgia Kwizera twajyaga tuvugana kuri Instagram tukavugana ariko contact ziwe nazifite nza kubona William Mugisha mwana muto nawe uri gukina cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu cyiciro cya gatatu w'umunyarwanda ukiri muto w'imyaka 19 nza gusanga ari inshuti magara niwe mpuje na Kwizera kabisa Kwizera nawe yemera no kuvugana na Eric kabisa ariwe tubazane Kwizera ni muntu ki Kwizera yavutse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 1995 afite imyaka 25 avukira Bukavu muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo uyu yaje kwimuka ajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko mama we akaba yibera muri Tanzania yavutse kandi ku mubyeyi umwe ari we mbabwiye mama we w'umukongomani ubwo ni umukongomani kazi na papa we w'umunyarwanda uyu akimara kuvukira Bukavu bamwise Kwizera Georgia Kwizera ahagiriye muri Amerika niho yatangira umupira w'amaguru atangira akina aza kwisanga yageze mu ikipe ikomeye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa Impact Montreal ikipe kimwe n'aba Didier Drogba bavugita wanyama baciye mu Bwongereza abangaba barahaciye n'ubwo vugita wanyama aracyarimo iyi kipe irakomeye iyi kipe yigezemo ayimaramo imyaka ibiri ariko kubera kutabona imikino ihagije ariko nubwo yajyaga akina ubwe yaje gufata icyemezo ejo ni mu kwezi kwa mbere arababwira ati nyamara ndabona ntari kubona umwanya wo gukina kandi mu byo ndi guharanira byose ni ukugira ngo nyine amafaranga murayafite ndahembwa nta kibazo ariko nge ndashaka gukina Impact Montreal yaramubwiye ngo nta kibazo umuhungu wacu ibyo wari ufite warabiduhaye erekeza mu ikipe rwose yaba
ifite uburyo azagukinisha ukabona umwanya kandi umunsi wakitwara neza wanagaruka muri impact moriale imiryango irakinguye hano ni wanyu George yakwizera yahise abengukwa n'ikipe mu kiciro cya kabiri ariko muri Amerika bakita ikiciro cya mbere yitwa Road Island FC ubu ngo bihagaze ku mwanya wa 9 muri championnat y'ikiciro cya kabiri mu mikino 4-5 bamaze gukina batsinze umukino umwe banganya umukino umwe bafite amanota 4 ira championnat hariya ibikomeye cyane ku rwego rwo hejuru George yakwizera match zose arazikina muri match zose 5 bamaze gukina uyu muhungu yarazikinye kandi ari muzima uyu mukinnyi akinisha kaguru cyane kimoso akaba ashobora gukina uruhande rw'imoso rwose rusatira ari kaza no gufasha kuri nomero 3 akaba yakina kuri 7 aza gufasha kuri nomero 2 ndetse ne mu kibuga hagati aho bita kuri nomero 6 uyu musore arahakina ubwo twaganiraga nawe mu minsi ishize ntago nari mbizi papa we w'umunyarwanda ari no mubyara yaje kwitaba imana asigarana na mama we mama we ubwo bari muri Tanzania ndetse ne mu gihe gishize mu kwezi kwa 12 George yakwizere yaraje amara igihe kinini muri Tanzania nabibwiye n'abayobozi ba federasiyo kari hari kugira ngo ariho bamusanga bajye kumuganiriza ariko abayobozi ntago baje kubona umwanya uyu George yakwizere hamaze igihe aho yari yaje kureba mama we wibera muri Tanzania ndetse n'afite barumuna bewe George yakwizera uyu nguyu twaravuganye nyuma yo kuvugana mita muhuza n'umuyobozi wungirije muri federasiyo vice president witwa Richard nawe niko kwita akora ibyo abantu babagabo cyane kabisa Richard ahuri amashyi menshi kabisa uri umuntu w'umugabo kwiriye guhabwa icyubahiro kabisa Richard yaje kuvugisha uyu George yakwizera nawe amusobanurira uko ibintu bimeze byose kabisa ko papa wari umunyarwanda nubwo yaje kwitaba imana mama we kabari umukongomani ariko ko yiteguye gukina ikipe y'igihugu cya papa we ibi byaje kuramutswa umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi bita Franka bamubwira yuko George yakwizera yemeye gukina ikipe y'igihugu Amavubi umutoza w'ikipe y'igihugu Amavubi yarishimye kuko yavuze ko ari umwe mu bakinnyi beza azababonye mu ikipe y'igihugu Amavubi cyangwa ari umwe mu bakinnyi beza yakomeje kwifuza uyu mukinnyi nta gihindutse 100% asaza gukina ikipe y'igihugu Amavubi ubwo ndi kuvuga igihe wenda twagezemo kwa gatatu wenda ikipe yiwe itongeye kumukinisha itongeye ku cyangwa akaza kugira imvune ariko Imana imurinde kuko turamukeneye cyane uyu kwizera umutoza w'ikipe y'igihugu lista azahamagara mu kwezi kwa 5 mu matariki ya 18 gutyo ndakeka lista imaze nago lista izarenza kuri 22 izaba yagiye hanze uyu George yakwizera azaba ari mu rutonde si we wenyine gusa kandi kuko ubu tuvugana abakinnyi bane bashya bazaza mu ikipe y'igihugu Amavubi bari tayari cyane ntago nababwira ariko George yakwizera ndamubabwiye undi ni Marvin Kari ubwo ni babiri hasigaye abandi babiri nabo turi ugende tubabwira gake ariko si bo bonyine kuko intambwe abakinnyi bazamo baracyaza urugendo ruracyakomeje rwo gushaka abakinnyi b'abanyarwanda bakina hanze ndetse no kubazana kugira ngo baze gukinira ikipe y'igihugu Amavubi nyamuneka iriya stade ya mbere muri East Africa ntago wapfa kuyikiniraho udatsinda kandi kugira utsinde no kuba ufite intwaro zikomeye mashini gani uyitereka hari ukarasa nitoranya izo nizo ntwaro dushaka mu ikipe y'igihugu twe twarabuzemo imoso ariko ibimoso zimanze kuba nyinshi kabisa nyuma ya Noamu Emerani umva kandira se ubwo yararimo ndamuvuzera ubwo nacyo Noamu Emerani usaza gukina ikipe y'igihugu Amavubi na George yakwizera ukagerekaho York Rafael na ushobora guhamagara mu ikipe y'igihugu Amavubi izo ni imoso ziri bube zibaye imoso 6 ubwo tudashyizemo ba kabiri bibereye aho ngaho
nyamara urugendo uracyakomeje. Ibi byose kubikora ntago duhembwa n'umutima. Nawe nimba wumva ushaka gukora ikipe y'igihugu cyangwa ushaka gukora igihugu cyawe, nyamuneka gira ikintu ukora kugira igihugu cyawe gitere imbere. Nta kintu na kimwe kuri iyi si kiruta igihugu cy'umuntu. Hoya, nasiyonalite yacu turayubaha, igihugu cyacu kabisa. Rwanda nziza iririmbwe, ikipe y'igihugu Amavubi hejuru cyane. Umva ku mutima mba numva nubwo ntarya, nubwo ntarya ariko iyo nabonye umukinnyi cyangwa nafashije ikipe y'igihugu yanjye kubona umukinnyi mba numva nuzuye imbaraga, mba numva nkomeye, mba numva naterura buri umwe wese. Nibiro 300 nabiterura nyamara nta nibiro 80 mfite, mba numva nkomeye kabisa kabisa. Ndumva nishimye George yakwizera uyu tuzamubona. Hari izindi nyamaswa ziri kuza, hari na 600 ndi bubabwire vuba. Uyu nijigo, uyu nijigo turamuhubwene gihugu yako agapfundikizo agapfuka munwa kabisa.